Nshuti bakunzi namwe mukurikiye Agakiza TV, Imana ibahe umugisha. Turishimye cyane kubana namwe, turashimira ubwitange bwanyu, turashimira gufata umwanya kugira ngo tubane muri iyi gahunda. Imana ibahe umugisha. Nshuti rero, mukunzi w'ijambo ry'Imana, urakaza neza. Tugiye gusangira amagambo y'Imana, tugiye gusangira ijambo ry'Imana, tugiye kugirana umwanya utari munini cyane tuganira ijambo ry'Imana. Ndishimye cyane kubw'uyu munsi. Ndatekereza ko Imana idufitiye byinshi, ndatekereza ko Imana idutekerezaho ibintu byinshi, Imana itugambiriyeho ibintu byinshi. Ni ubuntu rero bukomeye gutega amatwi tukayumva, gutega amatwi tukumva icyo ishaka kutubwira mu ijambo ryayo. Uyu munsi rero muri kumwe na Herve, ni ngiye tugiye gusangira ijambo ry'Imana muri Luka ibice 23 umurongo wa 39. Ndizera ko nawe dufatanije gukunda ijambo ry'Imana. Niba ufite Bibiliya, niba mufite ahantu ushobora gusomera ijambo ry'Imana, nyemerere tujyane muri Luka ibice 23 guhera ku murongo wa 39 kugeza ku murongo wa 43. Turahasanga inkuru idukusanyiriza amakuru y'Imana dufitiye muri aka kanya. Ndakwinginze reka dusome muri Luka ibice 23 guhera ku murongo wa 39 kugeza ku murongo wa 43. Haranditse ngo, umwe muri abo bagomwe babambwe aramutuka ati, si wowe Kristo? Ngaho ikize natwe dukize. Ariko uwa kabiri amusubiza mu cyaha ati, no kubaha Imana ntuyubaha? Uri mu rubanza rumwe n'urwe? Twebweho duhowe ukuri, tukaba twituwe ibihwanye n'ibyo twakoze, ariko uyu nta kibi yakoze. Nuko abwira Yesu ati, Mwami, uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe. Aramusubiza ati, ndakubwira ukuri yuko uyu munsi turi bubane muri paradizo. Yesu ashimwe cyane. Nshuti udukurikiye, tugiye kuganira ijambo ry'Imana rifite umutwe uvuga ngo paradizo ku musaraba. Rero ushobora kuba uri kunyura mu bintu bitandukanye, ushobora kuba uri kunyura ahantu hagoye, ushobora kuba wumva ufite intege nke. Nagira ngo nkubwire ko hari amahirwe yo kubona ibyiza uri kunyura mu bintu bibi, yo kubona ibyiza uri kunyura mu bintu bigoye. Turarebera hamwe neza uburyo abagome, Bibiliya y'Ikinyarwanda muri Luka ibita abagome babiri. Turarebera hamwe ibitekerezo byabo n'ukuntu batekerezaga Yesu. Ariko ndagira ngo nkubwire nshuti mukunzi udukurikiye ko hari ibitekerezo bishobora gutuma ubona ibyiza nubwo uri mu isi igoye. Niyo mpamvu rero inyigisho yacu twayihaye mutwe uvuga ngo paradizo ku musaraba. Ndagira ngo nkubwire iki ngiki, ndagira ngo nkubwire ngo ntutinde ku mutwe cyane, kubera ko ijambo ry'Imana rirenze zino nyuguti tubona, ijambo ry'Imana rirenze zino nyuguti dusoma, ahubwo umwuka uri nyuma y'izo nyuguti ni ikintu gikomeye cyane. Paradizo ku musaraba. Ndagira ngo dusenge Imana mbere yuko tujya mu kumva neza iri jambo. Mana yacu nziza, Mana ikomeye, Mana ihambaye, turagushimiye cyane kano kanya keza. Tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye imbabazi zawe Mwami. Wakoze kubana natwe Mwami Imana, wakoze kutugirira neza, urakoze kubwira ijambo, komeze kutuganiriza, komeze kutugirira neza, komeze kutuvugisha Mwami. Reka ijambo ryo rimanukana imbaraga, reka ijambo ryo rimanukana ubutware bwo kubwira imitima yacu, bwo kuyobora imitima yacu, bwo gusubiza imitima yacu, bwo gukomeza imitima yacu, bwo kutwereka icyo dukwiye gukora muri iki gihe. Dusenze twizeye izina ryawe Yesu Kristo, amen. Imana iguhe umugisha. Turakomeje rero n'inyigisho yacu n'ijambo ry'Imana tugiye gusangira. Ndagira ngo ngukumbuze Imana muri aka kanya, ndagira ngo ngukumbuze yuko ushobora kubona Imana mu bihe bikomeye, ndagira ngo ngukumbuze yuko ushobora kubona Imana
birenze amateka yawe, birenze ibyo waciyemo, birenze ubuzima wabayeho, birenze amakosa wakoze mu buzima, ariko hari imitekerereze, hari uburyo ugomba gutekereza Imana, hari uburyo ugomba kubona Imana igutabara, hari ukuntu umuntu abonamo Imana kugira ngo bibe paradizo, kugira ngo bihinduke paradizo ku musaraba. Hari imitekerereze. Ndagira ngo tugende tureba gato gato ibitekerezo by'iki gisambo kimwe cyangwa se by'uyu mugomo umwe. Uyu mugomo umwe ngo yaratangiye abwira Kristo, aramubwira ngo nturi Kristo, niba uri Kristo kubera icyo utadukiza nawe ukikiza, kubera iki utatubeshaho, kubera iki utatukura hano nawe ukahikura. Ndagira ngo utekereze ibitekerezo by'uyu mugabo wari uri ku musaraba. Uyu mugabo wari uri ku musaraba ari kubwira Kristo atya. Ndagira ngo utekereze ukuntu yumvaga Kristo mu buzima bwe. Ndagira ngo utekereze ukuntu yibwiraga Kristo mu buzima bwe. Yibwiraga Kristo nk'umuntu ugiye kumukura ku musaraba, ibintu bigasubira uko byari bimeze. Yari afite inyota yo gusubira ku cyamuzanye ku musaraba. Yari afite inyota yo gusubira ku kintu cyatumye aza aho ngaho. Abwira Kristo, wankuye aha ngaha nkasubiraho narindi, wankuye hano kuri uyu musaraba. Ikibazo yari afite cyari umusaraba. Ntabwo yari afite ikibazo cy'icyamugejeje ku musaraba. Ntabwo yari afite ikibazo cy'icyatumye amanikwa. Yari afite ikibazo cy'uko ari ku musaraba. Rimwe na rimwe tugira ibibazo by'uko tumeze ubu ngubu, ariko mu by'ukuri ntitugire ikibazo cy'icyaha tugejeje. Umunsi umwe ukabona uri mu kibazo gikomeye, ukabona uri mu bibazo bikugoye, ukabona ugasanga ikibazo ukuntu tukita twebwe rimwe na rimwe, usanga abantu twita ikibazo situwasiyo turimo y'ako kanya. Kandi ndagira ngo nkubwire mwene data, hari ahantu iba yaraturutse, hari ukuntu biba byaragenze kugira ngo ugere aho hantu uri, hari ukuntu biba byaragenze kugira ngo uyu munsi wa none uri muri ubwo buzima. Ntago umuntu azinduka ari umusinzi, ntago umuntu azinduka umunsi umwe ari iki ngiki, ntago umuntu azinduka umunsi umwe ari umusambanyi, ntago umuntu azinduka uyu munsi umwe ari mubi, ntago umuntu avuka ari mubi, ahubwo bigira inzira bicamo kugira ngo wisange muri cya kintu, bigira inzira bicamo kugira ngo wisange muri ya situwasiyo. Iki gisambo cya mbere cyangwa se uyu mugome wa mbere, mwumve imitekerereze ye. Imitekerereze ye yari izingiye ku buzima ari kwibonamo uwo munsi, ariko adashobora gufata amaso ye ngo atekereze ibiri inyuma, atekereze ukuntu yageze aho ngaho, atekereze bamucira urubanza bakamugeza aho ngaho. Ntabwo yari afite ikibazo cy'icyamuzanye ku musaraba, ntabwo yari afite ikibazo cy'icyatumye abambwa, ntabwo yari afite ikibazo cy'icyatumye ahanwa. Ikibazo cyahindutse igihano aho guhinduka ikosa yakoze kugira ngo rimugeze ku gihano. Yari afite ukuntu ari kujajinga ibintu byose. Usanga rimwe na rimwe tugira ikibazo cyo kwemera amakosa yacu, ahubwo bigahinduka ikibazo ntikibe amakosa twakoze, ikibazo kigahinduka igihano baduhanishije. Ugasanga ibyo twakoze turasa nk'abashaka kubisimbuka, turasa nk'abashaka kubyorosaho, turasa nk'abashaka kubyibagirwa, tukerekana ko tubabajwe n'igihano tutigeze tubabazwa n'amakosa twakoze, tutigeze tubabazwa n'icyaha. Icyaha n'iki kibabaje abantu, ingaruka nizo abantu bari guhangana nazo. Barashaka ko igihano kivanwaho, barashaka ko igihano gikurwaho, ariko icyaha nta kibazo. Uyu muntu rero yari afite imitekerereze ivuga ngo ndashaka kuva ku musaraba, ndashaka kuva mu gihano nkakomeza icyaha. Yari ashatse guhindura misiyo ya Kristo, yari ashatse guhindura misiyo ya Kristo, gukemura ikibazo agiciyemo kabiri. Yari ashatse guhindura misiyo y'umwami waje gutsinda icyaha kuruta uko atsinda ubuzima tunyuramo. Yari ashatse guhindura misiyo ya Kristo. Hano turamubona abwira Kristo, ntabwo ari uko yari amuyobewe, ahubwo yari amuzi nabi, cyangwa se yari yaramufashe nabi, yari yaramufashe uko atari. Aramubwira ngo nturi Kristo. Niba uri Kristo rero ikiza ubwawe, kwikiza ubwawe. Ndashaka kubyumva gutya mwene data. Kwikiza ubwawe yaramubwiye ntabwo ari ikintu cyoroshye. Yaramubwiye ngo
va mu cyakuzanye, ibagirwa ibyo waje gukora, ngo ukoreshe ibyo ngewe nishakira. Rimwe na rimwe twarabivuze cyane, tuvuga ukuntu abantu rimwe na rimwe badashaka gukorera Imana, ahubwo bashaka gukoresha Imana. Iki gisambo cya mbere cyabwiye Kristo ngo va mu nshingano zawe ukore akazi kanjye, va mu byo ugomba gukora ukore ibijyanye n'ibyiyumviro byanjye. Rimwe na rimwe rero hari igihe tugwa muri uyu mutego, ugasanga Kristo turashaka kumukoresha kuruta uko we adukoresha, kuruta uko atugirira, kuruta uko atuyobora, kuruta uko akoresha ubuzima bwacu, kuruta uko atwiyereka. Ndashaka mwene data utekereze nawe muri aka kanya, ugira umwanya wo gutekereza, ugira umwanya wo gutekereza Kristo uyu nguyu. Kristo kumuzi ni gute umuzi? Uzi Kristo gute? Umuzi nk'umuntu ushobora gukiza umubiri gusa akareka icyaha? Iki gisambo rero ibitekerezo byacyo byari bihugiye ku mubiri gusa. Iki gisambo cya mbere cyatekerezaga Kristo nk'umuntu uje kugikura ku musaraba vuba, kugira ngo gisubire kwiba, gisubire kwica, gisubire kugira nabi, gisubire kuriganya abantu, gisubire guhemuka. Nuko nguko niwe Kristo cyari kizi. Kristo cyari kizi yari Kristo waje kugira ngo ibintu bigende neza mu mubiri, ariko ntibigende neza mu mutima. Ndagira ngo utekereze muri iyi minsi ukuntu abantu benshi bazi Kristo, ukuntu abantu benshi bamenye Kristo. Ndashaka kubwira impamvu abakristo benshi bagorana. Ndashaka kubwira impamvu uyu munsi wa none insengero zirimo ibibazo. Ndashaka kubwira impamvu uyu munsi wa none bene data batumvikana. Ndashaka kubwira impamvu uyu munsi wa none bene data badakundana. Ndashaka kubwira impamvu uyu munsi wa none bene data batari mu mwuka umwe. Ndashaka kubwira impamvu abantu bamaze iminsi basenga, abantu bashobora gufata ibihe byinshi basenga, bagasenga Kristo utari we, bagasenga Kristo ukuntu bamwakiriye, bakaba barakiriye Kristo uyu nguyu iki gisambo cyari kizi, ukiza umubiri, ntakiza umutima. Ndagira ngo wihute wumve ukuntu iki gisambo cya kabiri cyaramubwiye ngo uwa kabiri amusubiza mu cyaha ati, no kubaha Imana ntuyubaha, uri mu rubanza rumwe n'urwe. Twebweho duhowe ukuri, tukaba twituwe ibihwanye n'ibyo twakoze, ariko uyu nta kibi yakoze. Kiriya gisambo cya mbere, uriya mugome wa mbere yari afite ukuntu ari kubona Kristo nk'uko yibona. Yabonye Kristo ku musaraba agira ngo impamvu zabazanye ku musaraba ni zimwe. Yabonye Kristo ku musaraba agira ngo icyatumye babambwa ni kimwe. Atangira kumufata nko mu rwego rumwe. Aramubwira ngo ibibazo duhuje ibibazo, twese turi kimwe, turi abanyabibazo, twese turi ku musaraba. None ndashaka ko wikiza natwe ukadukiza. Icya kabiri kiravuga ngo, umugome wa kabiri aravuga ngo, Bibiliya niko ibita, umugome wa kabiri aravuga ngo wowe nta nubwo wubaha Imana, wowe nta nubwo utinya Imana. Aramubwira ngo urabizi twebwe turi hano kubera ibyo twakoze, twebwe turi hano kubera ukuntu twabayeho. Ndashaka ko wumva aho hantu kugira ngo tuze kugera ahandi. Cya kindi ahantu byakomotse nta kintu byari bimubwiye. Kuba ari aho ngaho, aho byahereye nta kintu byari bivuze ku buzima bwe. Yumvaga yagize ikibazo cyo kuba yafashwe gusa. Yumvaga yagize ingorane zo kuba nawe bamufashe. Yumvaga yagize ikibazo cyo kuba uwo munsi yabyukanye amahirwe make bakamucira urubanza rwo ku musaraba.
ntabwo yigeze atekereza ngo ese ni iki kingejeje ku musaraba. Iyo aba abantu twagirirwaga ubuntu bwo gutekereza ngo ese ni iki kitugejeje muri ubu buzima, ni iki kitugejeje muri iri curaburindi, ni iki kitugejeje hano hantu huzuye ibibazo, huzuye intambara, ni iki kitugejeje muri uku kwangana, ni iki kitugejeje muri uru rwango. Uyu munsi wa none abantu benshi bafite urubanza rw'ukuntu abandi babanga. Uyu munsi wa none abandi bafite urubanza rw'ukuntu kanaka yamuhemukiye, ariko ntago ashobora gusubira inyuma ngo atekereze ngo ese ni iki kintu cyatumye, ni iki kintu cyateye uku gucika k'umubano hagati yacu, ni iki kintu cyatumye habaho ubu buhenebere gutya bukabije, ni iki kintu cyatumye abantu batagikundana, ni iki kintu cyatumye abantu batacyunze ubumwe. Wowe uri kubona ikibazo, ariko niba ushaka gukemura ikibazo urabanza ugashaka icyateye ikibazo. Uyu mugabo rero yaramubwiye ngo twebwe impamvu turi hano twakoze nabi, ubu ngubu turi mu ngaruka z'ibyo twakoze. Rero mwene data, ndashaka kubwira iki ngiki. Hari umwuka usigaye uriho wo gusiba ibyabaye ukerekana ibiriho gusa, kandi umuzi, ikibazo nyakuri, ikintu gikomeye kiri mu mizi gituma n'ibindi byose biriho kikirengagizwa. Uyu munsi wa none abantu barashaka kudiringa n'ikibazo bakirengagiza imizi y'ikibazo, kandi ni umugambi w'umwanzi, kubera ko arabizi ko igihe utaranduye, igihe utakuyemo imizi, cya kibazo kizongera gishibuke. Kimeze nk'igiti, iyo uciyeho akantu k'agashami gato ukagira ngo ukemuye ikibazo, igihe kiragira, habaho ikibazo cy'igihe gusa. Uko igihe kigera, uko igihe kigenda kiyongera, ugenda ubona ibintu bigenda bihinduka, ugenda bongera musubira muri ya situation. Niyo mpamvu abantu baraza bakihana mu rusengero, ariko barangiza gusohoka gato gusa bagasubira muri bwa buzima. Bamwe bagahindura insengero aho kugira ngo bahindure ubuzima babayeho, bagakemurira ikibazo hejuru, ikibazo bakagikemura bagiciye hejuru. Iki gisambo cya kabiri cyaravuze ngo twebwe impamvu turi hano nuko twakoze nabi. Cyari gifite umutima urekonesa ikintu kibi cyakozwe, cyari gifite umutima uvuga ngo burya ndi umunyabyaha. Cyari gifite umutima uvuga ngo njyewe ndi umunyabyaha, ariko uyu we nta cyaha yakoze. Cyari gifite umutima uvuga ngo impamvu ndi hano, impamvu bimeze gutya, ntago bituruka ku bandi. Ubu dufite umwuka wo gucira imanza abandi twebwe twiretse. Ugasanga ibibi byose ubishinja abandi. Ikintu cyose kitagenda neza mu buzima bwawe, ufite umuntu ugihagarariye, ufite umuntu uhagarariye ko utize, ufite umuntu uhagarariye ko ibyaha bitagenze neza, ufite umuntu uhagarariye ko akazi kawe kataciyemo, ufite umuntu uhagarariye ko ibyaha bitagenze neza, ufite uwushinja kuba utameze neza. Binyibutsa wa murwayi wari ku kidendezi. Umunsi umwe Yesu yaraje aramubwira ngo ese urashaka gukira? Amubaza ikibazo ngo ese urashaka gukira? Atangira kuvuga ngo njyewe ngiye amazi yihindurije simbona unshyira, byarimutse. Ufite umuntu ushinja ubuzima bwawe bubi, ufite umuntu ushinja kuba umeze nabi, ufite umuntu ushinja. Rimwe na rimwe hari n'igihe abantu bavuga ngo ndamushinja kubera ko kuba ndi umunyamahane bitewe na kanaka. Ufite umuntu werekezaho intege nke zawe. Kiriya gisambo cya kabiri rero cyaravuze, kibwira mugenzi wacu, kiramubwira ngo rero twebwe kuba turi hano
ntabwo ari ukubera ikindi kintu cyose, ni ukubera ko twakoze nabi. Ariko uyu we ari hano kandi nta kintu kimurega. Uyu nguyu kuba ari hano ntabwo byatewe n'ibyo yakoze. Ndashaka kubwira ngo igihe cyose uzabona intege nke zawe, bizakorohera kubona ubwiza bw'Imana. Iyo ugize ubuntu bwo guhishurirwa intege nke zawe, birakorohera kubona imbaraga z'Imana. Iyo ugize ubuntu bwo guhishurirwa ububi bwawe, birakorohera kubona ubwiza bw'Imana. Iyo ugize ubuntu bwo guhishurirwa ko wananiwe, ugirirwa amahirwe yo kwakira imbaraga z'Imana. Pawulo yaravuze ngo noneho ndishimira intege nke zanjye kugira ngo imbaraga z'Imana zigaragare, kugira ngo imbaraga z'Imana ziboneke. Hari harimo ibanga ryo kubanza ukemera ko wananiwe. Rero usanga kenshi abantu duhangana no kugira ngo twerekane ko turi ibitangaza, no kugira ngo twerekane ko turi abantu badasanzwe, no kugira ngo twerekane ko rwose ibintu tubishoboye, ariko ibanga riri mu kumubwira ngo byananiye, nagira wowe. Byananiye, byanze. Dore ukuntu uyu wa kabiri yari azi Imana, yari azi Kristo nk'uwera, yari azi Kristo nk'udafite icyaha nubwo ari ku musaraba, yari azi Kristo nk'umuntu udafite icyaha nubwo bari ku musaraba umwe, yari azi Kristo nk'umukiranutsi waciriwe urubanza n'abanyabyaha. We yari yamaze kwisobanukirwa ko we ari umunyabyaha, yari yamaze kwisobanukirwa ko we adakiranuka, yari yamaze kwisobanukirwa ko we rwose ari mubi. Aza kubona undi mugabo utakoze icyaha, ariko bari ku rubanza rumwe. Ndagira ngo nkubwire mwene data, ntukitiranye situwasiyo. Impamvu hari igihe bitandukanye abantu bari muri situwasiyo imwe. Ukuntu uyu mugabo yari azi Kristo, yari azi Kristo nk'umuntu ushobora kumubohorera ku musaraba, yari azi Kristo nk'umuntu ushobora kumugirira imbabazi, yari azi Kristo nk'umuntu ushobora kumwibuka, yari azi Kristo nk'umuntu ushobora kumugirira neza, yari azi Kristo nk'umuntu ushobora kumukiza icyaha kuruta kumukiza impamvu gusa, yari azi Kristo nk'umuntu ushobora kumukiza icyateye igihano kuruta kumukiza igihano gusa, yari azi Kristo nk'umuntu ushobora kumukiza situwasiyo ariko ahereye ikiri imbere. Igisambo cya mbere gitandukanye rwose n'icya kabiri. Ndashaka kukugira mu itandukaniro ryabyo gatoya. Igisambo cya mbere cyatekerezaga gusubira inyuma, igisambo cya kabiri gitekereza kujya imbere. Igisambo cya mbere cyatekerezaga ndashaka kuva aho ngaho hasubira mu buzima busanzwe. Igisambo cya kabiri cyatekerezaga kuva aho ngaho cyinjira mu bwami bw'Imana, kuko ibyo basabye byose birerekana ibyo bari bakeneye. Kimwe cyasabye kuhava kikongera kigasubira mu buzima busanzwe, ikindi cyasabwe ko nikihava kiri bujye mu bwami bw'Imana. Umwe yari afite ibitekerezo bivuga ngo ndashaka gusubira inyuma, ndashaka gusubira mu byo nahozemo. Undi yari afite igitekerezo kivuga ngo ndashaka kujya imbere, ndashaka kujya ahantu ntarindi, ndashaka guhindura ubuzima, ndashaka ubuzima bwanjye buhinduka. Ntabwo nshaka kuva ku musaraba gusa, ndashaka kuvaho ariko ntagomba kuwusubiraho. Uwasabye gusubira inyuma, iyo asubira inyuma ni ukuri umusaraba nta hantu yari kuwukwepera, kuko urebye ibitekerezo yari afite ni bya bindi n'ubundi byawumuzanyeho. Icyo Kristo yari kumumarira ntabwo yari kumusubiza ahantu azasubira ku musaraba. Icyo Kristo yari kumukorera
ntabwo yari gutuma ubuzima bwe bwongera kuzagaruka aho ngaho. Kandi nta kintu byaba bimaze gukiza ikibazo impamvu igasigaraho, kuko niba impamvu igihari ikibazo kizagumaho, ikibazo kizongera, ahubwo kizongera ubukana, ikibazo ahubwo bizongera bikomere, bizongera bigire iyindi mbaraga, bizongera bifate iyindi ntera. Igisambo cya kabiri rero cyo cyaravugaga ngo mwami, njyewe ndabizi narakosheje, njyewe ndabizi nzi icyo nakoze, njyewe ndabizi ubuzima bwanjye ndabuzi, ikintu nkwisabira nugera mu bwami bwawe uzanyibuke. Ndumva nshaka kwibukwa mu bwami bwawe, ntabwo nshaka kuba ikirangirire hano ku isi. Igisambo cya kabiri cyari gifite umwuka wo kuba umusitari, cyari gifite umwuka wo kuvuga ngo abantu bazumva ko nageze ku musaraba nkahava, abantu bazumva ko nakize indwara, abantu bazumva ko ubuzima bwanjye bwabohotse nari ndi ku musaraba, abantu bazumva ko banciriye urubanza rwo ku musaraba nkarucika. Kandi urubanza rwo ku musaraba muri kiriya gihe ntabwo rwari rworoshye. Niho bashyiraga abagome, niho bashyiraga abantu baruharwa, babashyiraga ku musaraba. Ni rwo rwa nyuma baciraga abantu bananiranye. Abantu bazumva ko nzaba ndi umuntu wa mbere wacitse iki ngiki. Binyibutsa inyota abakristo benshi bafite yo gukira ku mibiri ariko badakize ku mitima. Binyibutsa inyota abakristo benshi bafite yo kubona ibigaragara hano hanze ariko bafite ubukene bukomeye bw'umutima. Binyibutsa inyota abakristo benshi bafite yo kuba abantu b'ibirangirire hano ku isi ariko mu mitima Imana itayizi. Binyibutsa inyota nyinshi abakristo benshi bafite yo gutunga ibya mirenge ariko mu bwami bwo mu ijuru ari abatindi bo kubabarirwa. Binyibutsa inyota dufite yo gukiza imibiri, ubugingo bwaribagiranye. Binyibutsa inyota nyinshi abakristo benshi bafite yo kuba uyu munsi wa none umubiri wabo ufata umwanya wa mbere, ubugingo bwabo bugafata umwanya w'inyuma. Ndashaka kubaza mwene data, nigeze kumva umuntu umwe ari kwigisha abaza abantu ngo ubu ngubu Imana ikubajije ngo igukize umujinya cyangwa igukize kanseri, wahitamo iki? Nuko arababwira ngo nabonye abantu benshi bajya mu bwami bwo mu ijuru bishwe na kanseri, ngo kandi nabonye n'abantu benshi bajya mu bwami bw'umwijima kubera umujinya. None igitangazo ukeneye uyu munsi ni ikihe? Ni icyo gukira ku mubiri, ni icyo gukira kanseri ariko ukagumana umujinya? Dore rero umutima w'igisambo cya mbere, umutima w'igisambo cya mbere wari uyu nguyu, nta wundi, wari uwo gukira kanseri ariko umujinya ukagumaho. Wari uwo gukiza umubiri ariko ubugingo nta kintu yari abwitayeho. Igisambo cya kabiri cyari gitandukanye, cyaravuze ngo mwami, ndakwinginze nibigera mu bwami bwawe unyibuke. Nugera mu bwami bwawe unyibuke. Ndashaka ko utekereza muri aka kanya, utekereze Yesu wakiriye, utekereze Yesu wirirwa uririmba. Yesu wirirwa uririmba umuzi gute? Uko dufite ubwoba bwinshi yuko abantu birirwa bavuga Yesu, uwo bavuga rwose atari we nyakuri, uwo bavuga atari wa wundi wo ku musaraba. Dufite ubwoba bw'uko abantu benshi, abakristo benshi bavuga Yesu muri verisiyo y'igisambo cya mbere.
dufite ubwoba bwinshi yuko abakristo benshi bavuga Yesu muri verisiyo yo gukiza umubiri ariko adakiza umutima. Ijambo ry'Imana ravuga ngo intonganya ziva he muri mwebwe. Ndashaka kubabwira ahantu intonganya ziva mu bantu bakiriye Yesu wo gukiza umubiri ariko ntibakiriye Yesu wo gukiza umutima. Ndashaka kubabwira ahantu imbuto zaburiye. Imbuto zaburiye mu kuntu abantu bakiriye iby'inyuma, barashaka Yesu bakiza inyuma ariko ntibashaka Yesu bakiza imbere. Imbuto zaburiye bene aho ngaho. Imbuto zaburiye ku bantu bafata Yesu nk'umuti w'inyuma aho kumufata nk'umukiza w'imbere. Rero ndashaka kubwira mwene data, hari ibanga ryo kwakira Yesu ukiza ubuzima bw'imbere. Hari ibanga mu kwakira umwami ukiza ubuzima bwo muri wowe imbere. Hari imbaraga, hari imbaraga zikura umuntu ibuzimu zimujyana ibuntu. Iyo wakiriye Kristo, wa wundi uza gukiza umutima w'imbere, wa mutima wakugejeje mu bibazo. Ikibazo si ibibazo byawe, ikibazo n'uwo muri kumwe mu bibazo byawe, ikibazo n'ubinyuranamo nawe. Aba bantu bose bari bari ku musaraba, ariko uwa kabiri atekereza neza, abwira Yesu ngo mwami unyibuke, ngenda kuzi, ngenzi kuri umwami w'abami, ngenzi ko ufite ubwami, nzi ko hari ubwami bwawe, ndashaka kunyibuka mu bwami bwawe, nzi ko byanze bikunze ntabwo uyu musaraba uzakubuza kuba icyo ugomba kuba cyo. Ndashaka kubwira mwene data, ndashaka kubwira ko ibibazo uri gucamo, ndashaka kubwira ko ingorane uri gucamo ntabwo zizakubuza kuba uw'Imana itekereza, ahubwo ugira imitekerereze itandukanye, imitekerereze iri kure cyane y'uyu mugabo y'iki gisambo cya mbere, imitekerereze itandukanye n'uyu mugabo wa mbere, imitekerereze ivuga ngo ndashaka gukira impamvu yanzanye ku musaraba. Ibibazo uri gucamo, ingorane uri gucamo, ni ukuri pe zizarangira, ariko nizirangira uzajya he? Nizirangira umusaruro wo kuva muri ibyo bibazo uzajya he? Abantu benshi batekereza gutya, barashaka gukira urugero, barashaka gukira sida ngo basubire gusambana. Abantu benshi nuko byihuta mu buzima bwabo, barashaka kwakira igitangaza cyo gukira sida kugira ngo basubire mu buzima bw'ubusambanyi. Ndashaka kubwira mwene data, ndashaka kubwira iki ngiki. Yesu yasubije uyu mugome wa kabiri, aramubwira ngo ni ukuri hari paradizo nubwo turi ku musaraba. Hari paradizo nubwo umusaraba uri kugaragara. Shaka kubwira mwene data, hari ibyiza mu bibi kuri Yesu muzima, kuri Yesu ukiza iby'imbere, kuri Yesu ukiza umujinya kuruta kanseri. Ndashaka kubaza mwene data, ese wigeze wakira uwo Kristo? Wigeze wakira Kristo ukiza imbere kuruta ukiza inyuma? Wigeze wakira Kristo ukiza ahereye imbere? Niba utaramwakiriye, ndagira ngo usengane nanjye iri sengesho. Uvuga uti mwami Yesu, ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, kuva none kugeza iteka ryose. Amen. Niba ukoze iryo sengesho ubikuye ku mutima, ndizera ntashidikanya yuko uvutse mu bwami bw'Imana. Ushaka itorero risoma Bibiliya neza, bishobora kugufasha gukura mu ijambo ry'Imana. Imana iguha umugisha. Mwene data, ubayeho ubuzima bugoye, ubayeho ubuzima buruhije, ndagira ngo nkwinginge dusengane muri aka kanya. Uyu Yesu twakiriye
ni Yesu ushobora kubona ibyiza mu bibi by'umuntu ari kunyuramo. Ndagira ngo ibi ntibiguhagarike umutima, ibi ntibitume wumva waciriweho iteka. Hari amahirwe Imana igitanga, hari amahirwe, hari paradizo ku musaraba, hari amahirwe Yesu twizeye ajya atanga yo kubaho mu buzima bugoye, yo kubaho mu buzima buri imbere ni heza kuwakiriye Yesu Kristo nyakuri. Imbere ni heza ku muntu waciye mu musaraba afite ukwizera nyakuri. Kuko reka nkubwize ukuri, ukwizera gusa ntago ariko gukura umuntu mu kibi, ahubwo kwizera neza, kwizera ibintu biri byo, nibyo bishobora gutuma ubuzima bwawe buhinduka, nibyo bishobora gutuma ubuzima bwawe butsinda ikibi. Nyemerere rero dusengane, nyemerere twingingane Imana muri aka kanya. Ndizera yuko ntashidikanya Imana yakugenderera nubwo uri kunyura mu bintu bigoye, nubwo uri kunyura mu bintu biruhije. Ndizera ko Imana ishobora kukugenderera iyo wayizeye neza. Ikibazo si ibyo unyuramo, ahubwo uwo mu binyuranamo niwe utangaje, niwe wakora imirimo ikomeye. Mwami Yesu, ndagushimye cyane kubw'ijambo ryawe. Ureke ukomeze uvuge ibirenze mu mitima yacu. Umwuka wera yagukire mu buzima bwacu, asobanure byinshi kuruta ibyo tuvuze. Turasenze kugira ngo wigaragaze, turasenze kugira ngo wiheshe icyubahiro Mwami. Hari imitima Mwami Imana itsinzwe n'urubanza, hari imitima Data mwiza ahari ibonye yarakiriye Yesu wo kwiyerekana w'ibitangaza by'umubiri gusa, ariko idafite ibitangaza by'imbere mu mutima byo guhinduka. Ndakwinginze kugira ngo uyu munsi wa none bitubere ubuzima bishya, butubere ubuzima bwo kwakira ubuzima bushya budasanzwe. Mwami Imana, utwuzuza imbaraga zawe, utwuzuza ubuntu bwawe Mwami Imana. Uduhe kukubona Mwami Imana no mu bibazo byacu, uduhe kukubona no mu ntege nke zacu, kandi tukubone uri kuduhindura, uri kuduhindura gusa nawe Mwami Imana. Turizera neza tudashidikanya ko imbere hari ubutsinzi, imbere Mwami Imana hari ukunesha, kandi imbere hari ikamba. Urakoze Mwami Imana, dusenze twizeye izina ryawe Yesu Kristo, amen. Imana iguhe umugisha mwene data, wagize neza kubana natwe mu ijambo ry'Imana. Turakubwira neza tudashidikanya yuko hari ibyiza, hari ukunesha, hari imbaraga z'Imana, hari paradizo. Nubwo waba uri mu isi igoye, imbere hari paradizo igihe wafashe Yesu Kristo, igihe wamwizeye neza, igihe umufata uko ari, arakwiyereka ubuzima bwawe. Dufite ibyiringiro kuzasoreza heza. Imana iguhe umugisha. Urakoze cyane.